Okay guys, reba iyi foto, reba n'iyi ngiyi, reba n'iyi ngiyi. Reka nze nkwereke ukuntu wabyikorera muri telefoni yawe, nta mashini bigusabye, ndetse nta n'umwanya bigufasha wo kujya muri studio. Ndabizi video nk'izi mwarazibonye, ariko kanze mbereke ukuntu mwabyikorera muri telefoni zanyu. Ntabyo gutinda rero, uraza kuri Chrome yawe, uraze urebe ino application ya Chrome, iyi ngiyi ureba, maze uyinjiremo, mpite nkwereka ukuntu wakikorera ifoto nka ziriya. Urayitegereza ubanze ifunguke. Nisoza gufunguka, urahita uza muri search, wandikemo iri jambo ugiye kukwereka. Wandikamo ijambo Gemini AI, Gemini AI gutya. Okay, urabyandika gutya. Murabizi yuko hari ama AI menshi, kuko ushobora gusanga ushobora kubona indi AI byenda kumera kimwe. Uraza uyisearchinge, ifite kano kamenyetso. Uretse nkakwereka, uraza urebe ifite kano kamenyetso kameze nko guteranya, kari mu ishusho yo guteranya, aka ngaka. Nta kindi bisaba, icyo ukora ni ukuza ugahita ufungura iyo link ya mbere nyine, iyo ngiyo. Urayifungura, utegerezeho gato, bahita bakuzana ahantu hameze gutya. Urabona hano hantu, urabona hano hantu aho bandikira nyine, ahangaha kanze bakwereke. Ahangaha niho haberamo ibintu byose. Iyo ukoze kuri ako kantu ko guteranya, bahita bakwereka uburyo bwo gushyiramo ifoto, bahita bakujyana iyo ukoze hano hirya, bahita bakujyana mu mafoto yawe, ukaza ukareba ahantu ufite ifoto wizeye nyine, cyangwa ifoto nyine ushaka gukoresha. Twe turaza duhitemo ifoto yacu, ushyiramo ifoto nyine ushaka. Icyo uza ugakora, uza ukareba hano nyine, hano bandikira nyine, muri description nyine, uba ugiye gusobanura ikintu ugiye gukora. Okay, uza hano muri description, biragusaba ko uri buze kuba ufite ChatGPT kugira ngo igufashe gukora prompt. Na tudatinze, turaza dufungure ChatGPT yacu, tuyinjiremo, dutegereze wanze ifunguke. Okay, nta byo gutinda, turaza hano muri search, twandikemo ngo "nkorera prompt" nyine. Ubwo wowe urayisaba ko yagukorera prompt nyine bitewe n'uko ubishaka cyangwa se n'ifoto ugiye gukora. Ubwo rero njyewe ndabanza nshyiremo prompt yanjye nyine, iyo nshaka ko inkorera. Ndaza mbyandikemo nyine gutya ndi kubikora. Yes, iragukorera prompt, yigushyire no mu Cyongereza, ku buryo nubasha kuyiha iriya AI, Gemini AI, iraza guhita igukorera ifoto wayisabye. Hano uhita uyibwira ati "Ngaho inyikirire mu Cyongereza." Ngaho ishyire mu Cyongereza. Okay, urabona ko ntabwo ari ibintu bigoye, nta nubwo ari bya bindi bigusaba kwishyura. Ntabwo iriya wayikoraho n'amavideo 1000 ku munsi. Rero icyo musabwa ni ugukora subscribe. Urabona yuko iyi channel ni na nshyashya, tukareba natwe ko byakunda nyine, ni umusanzu. Okay, uraza ukayikopeya, warangiza ugahita uza ukayipastinga hahandi, uhita uza ukayipastinga hano hantu. Ubwo uraza nyine ugakanda, ukagumizamo, ugategereza ijambo "paste", ukabona kuyirekura. Okay, uhita uza ugakora kuri kano kantu nyine ka message, aka ngaka, ndakeka mwese muri kukabona. Uraza ukagakoraho, iyo urangije kugakoraho, ubwo biba bigiye. Ntabwo igitinda, reba dore biloadinga gake, biloadinga gake cyane, ifoto ikaba yaje. Rimwe, kabiri, gatatu, boom, ifoto yacu yahageze. Ubona yuko ni ya foto neza neza, nimba wibuka ifoto twatangiranye. Urabona yuko ni ibintu byoroshye. Iyo ushatse kuyidownloadinga, hari ugukanda ukagumizamo hagati, hagahita baguha akantu kameze gutya, ugakora kuri download image. Rero urabona ko ntabwo ari ibintu bitinda, ntabwo ari ibintu bitinda. Icyo musaba, niba ugeze kuri uno munota, kora like, usharinge ino video niba uzi mugenzi wawe ushobora kuba ayikeneye, unakora subscribe kugira ngo video z'ubutaha muzabashe kuzibonera ku gihe. Okay, iyo ushatse gushyiramo indi foto, ukora hahandi nakweretse, ukaza ukajya mu mafoto, ukarebamo ifoto. Okay, ngewe kakiremo iyi ngiyi. Urayitegereza ikabanza ikajyamo, kakuzura, ikagaragara. Warangiza, ngewe ngiye gukoresha ya prompt n'ubundi, bigaragare nk'aho ndi muri studio. Okay, prompt nayishyizemo, wayibonye. Ubwo turategereza akanya gake, gato gato cyane. Oh, boom, ifoto yacu uri kubona yuko imyenda ntiyahindutse, ndetse n'isura ntabwo yahindutse, ahubwo hahindutse pose nyine uko yifashe. Ariko gusa niba wayibonye, cyajya yifashe gutya ku kananwa. Ubwo nayo uraza ukayidownloadinga iyo uyikeneye. Okay guys, ni iby'agaciro kuba twabanye, wowe wamaze kugeza kuri uyu munota ureba video. Ni iby'agaciro kabisa. Rero nizere ko wakoze subscribe. Ciao ciao.